Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyine basuje, turi kuwa kane ku itariki 22 z'ukwezi kwa kane muri 2021. Dukomeje bya biganiro ishyaka FDI inkingi yatangiye byo kwibuka. Turi ku kiganiro cya gatatu nyirango twarababwiye, twavuze ko tuzavuga kuri jenoside yakorewe abahutu. Ndi kumwe n'abarwanashyaka ba FDI inkingi, ndi kumwe na Placide Kayumba, ni vice perezida w'ishyaka FDI inkingi, ndi kumwe na Kabera Fidèle, ni secrétaire général, ndi kumwe na Marie José ufite amahoro, ndi kumwe na Nsanzimana Eugène, ndi kumwe na Gloria Wishema Nsengiyumva, n'abarwanashyaka nabo ba FDI inkingi. Mwese ndabasuje. Arakomera Gaspard. Reka rero dutangire iki kibazo cya jenoside yakorewe abahutu. Ni ikibazo kimaze iminsi kirwaye impaka mu mpande nyinshi, mu bantu benshi kuri izi za murandasi. Nagira ngo mbabaze, ese iki kibazo iyo bavuze jenoside yakorewe abahutu, reka mbere kuri Placide zitukomo nkuru. Placide, iki kibazo cya jenoside yakorewe abahutu ese gifite ishingiro? Gaspard, urakoze cyane kumbaza icyo kibazo kandi ndashimira n'abari kudukurikira. Nkaba ariko mbere yo kugisubiza ntabwo natangira ntabanje kongera kwibutsa ko twunamira abahuye n'ibyo bibazo byose nyine by'ubwicanyi abahutu bazize ubwoko bwabo, ari abapfuye, ari abapfushijemo, ari nabo byagizeho ingaruka. Bose turabunamiye kandi tubafashe mu mugongo, bamwe na bamwe baturimo natwe. Donc twibuke kandi tuniyubaka. Ubwo rero wagize uti ese ubwicanyi bwakorewe abahutu umuntu yabwita jenoside? Koko yabwita jenoside ate? Ibyo ntabwo ari ibintu bigoye cyane, kubera ko burya kugira ngo ubwicanyi bwitwe jenoside bigomba kwerekana yuko umuntu aba agomba kububonamo yuko ababukoze bari bagambiriye kumara abantu. Ntabwo ari ngombwa kumara abantu bose, ariko bagambiriye kubamara, baba ari kumara igice kimwe cyangwa se kubamara bose. Ibyabaye rero, urebye FPR kuba yatera u Rwanda muri 1990 yaje yica abahutu kandi ikabica rwose ibaziza ubwoko bwabo, ikarobanura, ikagenda yica gutyo, ku buryo iyo ubirebye neza, yewe natanga n'ingero nko muri 1991 mu kwa mbere, nkeka hari mu kwa mbere mu Ruhengeri bishe abantu 500 babahisemo rwose, barabarasa, abandi babakubita udufuni. Abantu bavuga ko ari 500 ariko bashobora no kuba barenze. Muri za 1992 naho noneho bica benshi kurushaho, bageze mu 40,000. Ibyo byose byagiye bigaragara ko harimo ubushake bwo kwica abantu mu buryo bwo kubamara. Ubwo rero byaje kugeraho noneho biba iby'indengakamere, igihe cyo muri 1994 Habyarimana indege bamaze kuyirasa, aho inkotanyi zimaze kongera kubura intambara, aho zaciye hose, duhereye yewe muri biriya bice bya Byumba nako ahahoze hitwa Kibungo, muri prefecture ya Kibungo, baragiye rwose barayora ubwo bahuye nayo bose bakica. Ibyo ngibyo tubifite mu buhamya bwagiye butangwa n'abantu batandukanye. Harimo nk'umuntu wakoraga muri Parike Akagera, nibagize izina rye, yaturukaga muri Amerika Latine. Bakoze ka documentaire kiswe The Killing Fields. Ako ngako umuntu wese yakabona kuri YouTube, aho bavuga ubwicanyi ko babubonye kandi koko abantu bicwaga baziga. Ubwo rero n'ubu byagiye bikomeza kugera muri za Kongo. Abantu benshi babitanzeho ubuhamya, baba ari abo bantu bahoze muri FPR, baba ari abantu baturutse hanze b'abanyamahanga nka Judy River amaze kwandika, uyu Michael Wrong amaze kwandika igitabo. Hari benshi bagiye bandika ibyagiye biba, ku buryo ariko wabyemeje nyamukuru navuga ko ari ONU mu maraporo yagiye ikora nko muri Kongo. Mu 2002 bakoze raporo bise rapport sur l'exploitation illégale des ressources minières de la RDC.
ni ukuvuga kwiba mbese amabuye y'agaciro muri Congo. Bakozeho ubushakashatsi rero, aho ngaho batangiye kuvuga ko FPR yagiye ikora ibikorwa bigaragara ko ari ibikorwa byakwitwa jenoside. Mu gifaransa babyise acte de génocide. Mu 2010 bakora icyo bise mapping report, naho barangiza bavuga bati iyi mapping report rwose irerekana ko habaye ikintu cyitwa jenoside, ariko ibi bimenyetso biyirimo bigomba guca imbere y'urukiko rukemeza yuko ari jenoside, noneho ikabona kuvuga. Ariko rero nkatwe tubana n'abantu bayirokotse, bamwe muri twe twarayirokotse, tuganira n'abandi nabo bayigizemo uruhare baturutse muri FPR, twagiye tubona ibintu mbese twarayibonye. Si ngombwa rero yuko urukiko turutegereza kugira ngo tuyite jenoside yakorewe Abahutu. Nkeka ubonye umuntu yishe undi ntabwo ukeneye ko hagira umujijo uza kukubwira ko yamwishe, ubizi ko yamwishe. Ubwo rero ndumva nahinira aha nkareka bagenzi banjye nabo bakanyuzuza. Ndabashimiye cyane. Urakoze Placide, ndumva ikibazo ugisobanuye. Ese ngira ngo umuntu kugira ngo bisobanuke neza wenda hari yakoresha ibimenyetso. Hari ibimenyetso bifatika umuntu yavuga ati iki niki cyarabaye, umuntu yavuga ko ari ikimenyetso cyerekana ko habaye jenoside. Marie Jose, icyo kibazo wagira icyo kivugaho? Mwakoze Gaspard, nibyo koko ibimenyetso birahari hirya no hino ndetse bigaragarira buri wese, ariko ibimenyetso nyamukuru ni bya bene kuyikora bagiye bigamba hirya no hino, bakigamba inshuro nyinshi ko koko bakoze ubwicanyi babukorera ubwoko bw'Abahutu. Nabaho urugero nk'igitabo cyanditswe na Abdul Rezibiza cyitwa l'histoire secrète du Rwanda, l'histoire secrète, aho yagiye asobanura koko aho uko ubwicanyi bwagiye bukorwa, aho bwagiye bubera n'igihe bwakorewe. Si we gusa, hari benshi bagiye babivugaho, ndetse muribuka ko no mu minsi yashize la Perezida wa Repubulika ubwo yabyivugiye ko hari Abahutu bishwe, Abahutu ndetse benshi bishwe, nubwo atarajyaho ngo avuge yemere koko icyo cyaha nagisabira imbabazi, ariko bigaragara ko ingabo yari ayoboye zishe koko Abahutu benshi. Hari ibitabo byinshi byanditswe usibye icya Judy River, ndetse n'icyo navuga wenda nk'icya Jack Paul cyitwa Black Roads, nacyo kirimo ubuhamya bw'abasirikare ba FPR bagiye bigamba uburyo bagiye bakora jenoside. Ibyo byose ni ibintu byagiye bikusanywa kandi byandikwa mu bitabo, ntabwo ari ibyo duhimba, ni amateka kuko yabaye. Uretse n'ibyo kandi cyane cyane ku ntangiro y'90 hari umumajoro w'inkotanyi wabisobanuye, Major Furuma Alphonse yarabivuze mu nyandiko ze ukuntu bagitera mu ibyumba bishe Abahutu benshi kugira ngo aho hantu banetoye rwose, hanyuma bazatuze impunzi zivuye mu Bugande ndetse n'abasirikare ba FPR. Murebye mu buhamya bwa Major Furuma Alphonse mwabibona. Donc ingero zirahari nyinshi za bene ibikorwa bagiye bigamba uburyo bishe Abahutu, kandi ikibabaje nuko bitanabatera ipfunwe, babivuga ku mugaragaro ku manywa y'ihangu, ndetse bamwe bakabisabira n'imidari. Ibintu bibabaje cyane kandi bikandagira bikanababaza koko abarokotse ubwo bwicanyi ndetse n'abafite ababo babuguyemo. Ingero ni nyinshi, ndumva na bagenzi banjye hari izo batanga, bikanange mbe mpiniye aho ngaho mbaho ijambo. Urakoze. Nkeka ko atari mu Rwanda gusa, yego mu Rwanda naho birahari, ariko byarambutse bigera no muri Congo uko intambara yagiye igenda, bagiye batsinsura Abahutu ku bwinshi. Gloria, sinzi niba hari izindi ngero wabona uretse ziriya Marie Jose atubwiye. Urakoze Gaspard. Ingero zirahari kandi hari na nyinshi nakwita ko ari ingero zacu zo mu miryango yacu z'abantu tuzi cyangwa abo tubana. Ndatanga urugero rw'abantu duherutse kuganira bari mu Rwanda. Ni umudamu tungana, ubwo mboneyeho kumutangira ubutumwa. Ni umudamu uri mu kigero cy'imyaka yanjye uri kwegereza imyaka 40.
yatubwiye ukuntu aba mu majyaruguru bahungutse bamaze kubacyura muri 1996 bagiye mu Ruhengeri. Ubutumwa bwe nshaka gutanga urugero ni ukuntu inkotanyi zahamagaye abagabo n'abasaza babo, abagabo n'abasore ngo bajye kuri komine mu manama. Ubwo uburi se n'abasaza be babiri baragenda ntibongeye kugaruka. Noneho umunsi ukurikiyeho baza kubatwara bababwira bati nimuze tujye kubereka aho bari, nabo nimubasange, inama yatinze. Bagiye basanga bacukuye icyobo babatereramo barabatwika. Ubwo uwo mwana muri 1996 yari afite imyaka 15-16. Kuri we tuganira yarambwiye ati sinzi niba data na musaza wanjye bari muri iyo mirambo cyangwa niba barashoboye gucika. Urumva kuri iyo myaka kubaho ibyo bintu ntumenye niba umuntu yapfuye, niba wamuhamba, niba uranafunga ukavuga uti nkoze ikiriyo birarangiye. Kugera ubu ngubu akaba akibaza niba ariko bimeze koko. Barangije ikirenga yarambwiye ati babacukuje intoki, barababwira ngo bajye mu rutoki bazane ubutaka n'intoki barenzeho babihambire. Niba ariko nabyita ubwo sinzi niba ari ukubahamba cyangwa niba ari ukubataba, kuko bari abantu benshi bo ku musozi bose. Ibyo bintu kugera n'ubu ngubu ntibari babivugaho. Bari abasirikare ba FPR bari bahari babikoze, nta n'umwe uragezwa imbere y'ubucamanza. Uwo mwana nkomeje ni umudamu, ntabwo akiri umwana, afite umwana w'umukobwa. Ejo bundi muri Ndi Umunyarwanda babwiye kumva ko abuzukuru babo bagabo bishe bari kwaka imbabazi, ngo umwana uri kwaka imbabazi afite imyaka 10-12 yaravutse nyuma y'intambara, ariko twabyitaho nyuma y'intambara. Umubyeyi we ntiyashoboye, donc uwo mudamu uri kumva ntiyashoboye guhamba se, ntazi aho musaza we yazimiriye. None aho bigeze n'umwana wari kwaka imbabazi z'uko ngo ari umuhutu. Ese mu Rwanda rutagira amoko uwo mwana agomba kumenya ate ko ari umuhutu? Bundi niki kigomba kumubwira ko ari umuhutu? Ingero ni nyinshi, sinzi wenda na bagenzi banjye nabo batanga izindi. Nge n'urwo mpereyeho kuko ruracyari rushyashya mu bitekerezo byanjye kuko nduhawe ejo bundi, ariko ingero ni nyinshi. Hari abo muri Kongo, njya mvuga nti dutekereze umwana muri 90 wahunze avuye muri Ibyumba akaza muri Nyacyonga akayirukankanwamo akajya muri Kongo. N'ubu ngubu niba atarabonye ububasha bwo kuva muri Kongo, ubwo ni umusaza, kubera ko intambara ya 90 niba yarabaye umuntu ari umwana ni umusaza. Abamukomotseho bose abo bantu birukanwaho bazira ubwoko bwabo, bamwe bararangije kwicwa, hari n'abarokotse. Uwo muntu ababara ate, yunamira bate, abibuka ate? Ubwo ingero na bagenzi banjye banyakira nabo bakazitanga, ariko ni nyinshi. Kayumba, sinzi icyo bashakaga kongeraho. Asa n'ubikomojeho. Ni akantu gatoya nibutse muri mapping report nigeze kuvuga, ahantu bavuga umusirikare w'umwofisiye yaje asanga bamaze kwica abantu, hari hasigaye akana k'amezi 3. nuko arakegera akarasa isasu mu mutwe. Ni ukuvuga yasanze abasirikare be bamaze kumara nyine bari bari aho bose, hasigaye ako kana gusa. Araza agashyiramo isasu mu mutwe. Ikiro ni kimwe cyerekana yuko ntabwo bashakaga bwa bushake, wa mugambi wo kugira ngo bice abantu babamareho. Ni ibimenyetso nk'ibyo ngibyo bibyerekana. N'umwana w'amezi 3 nawe agomba gupfa. Ibyo rero birumvikana ko nyine bwa bushake bwari buhari koko. N'urwo rugero nagira ngo nanjye nongereho. Urakoze, ariko nanjye nshobora kugira icyo nongeraho. Placide, se wari uzi ko hariya wabonye ejo bundi iriya témoignage ya voix y'ijwi ry'Amerika, abantu b'urundi bavugaga bati abo bantu baraje barasa abantu bacu, ni imirambo bari batabuye ahantu bubakaga nyine abantu bene nyirayo. Baravuga bati abo bantu inkotanyi zabarashe zihageze. Ariko muri kaya gace ka Rulindo ni iwacu, babwiye ko inkotanyi zihagera zishe ababyeyi banjye, zica abavandimwe banjye
abantu barenze 80. ni ukuvuga rero ko iyo zabicaga kandi zazaga zifite ikintu kimeze nk'amaliste, urumva zaraga zikavuga iti hariya ni kwa Musabyimana Gaspard, ubwo zaraje iwacu ziti mutumize inama, abantu bose zirararika, cyane cyane ariko ababyeyi bagiye baravuga bati muze abana bagira icyo mupfana nawe, ariko umuturage nyine urumva papa yari ameze nk'umunotable, umuntu abaturage bose bemera, baramukurikira bati buriya ni bumvaga ari ikintu cyiza, bose baragenda barabica. Burya nturanye n'umugabo witwa Ndangari Christophe nabo bageze iwabo batumiza burya Ndangari yari afite umuryango, yari afite bakuru be 4, bose barabishe na mushiki we witwa Nyirafaranga, iwabo nabo bagezeyo bica abandi bantu barenze nk'ijana, umusozi wose barabumaze, ariko mwumvise ko ubungubu barimo bamurega. Bariya abahungu rero ntabwo boroshye, agize gutya bati iyo bigenze gutyo baravuga bati gacaca hari urubanza, baragenda bakarwandika bakarukubitaho. Ubwicanyi bw'inkotanyi kandi ko usanga bibasira abantu bazi ko ari abahutu, umuntu ashobora gutanga ingero nyinshi, ushobora gutanga burya mwavuze Alphonse Furuma, ariko burya hari undi muntu witwa Lieutenant Aloys Ruyenzi naganiriye nawe, afite n'inyandiko yanditse nayo kuri murandasi, ushyizemo Aloys Ruyenzi wamubona, we yigeze kumbwira ati naho yaranabyanditse, bigeze kugera za Rutare mu isoko, Kagame ngo areba abo bantu ngo murabona ngo abantu b'abahutu bashango, ajya kuri cya kibunda kiba hejuru y'imodoka ngo arabona isoko ryose aragera, kandi Aloys Ruyenzi n'umuntu warindaga Kagame. Urumva rero icyo kintu cyo gushaka kumaraho abantu, cyo gushaka kwica abahutu kubera ko ari abahutu, na Kagame mu mutwe we n'izo ngabo ze bari bagifite. Ingabo ni nyinshi, ngira ngo umuntu yavugana burya hari izindi ntuza mutajya mumenya ziba muri journal yitwa Liberation yo muri 1999, abantu bamaze gutahuka burya bakoze ikintu cyo kwica abantu ku bwinshi. Hari umunyamakuru witwa Stephen Smith yakoze ibiganiro byinshi cyane, yanditse inyandiko nyinshi muri icyo kinyamakuru cya Liberation, nacyo iyo ugiye kuri murandasi ubona yerekanye ko muri parike y'Akagera batwikiragamo abantu 100,000 buri munsi, amakamyo ngo yarazaga agatunda ijoro n'umunsi batwikaga, amwe atwaye ibigunguru bya essence, andi atwaye imirambo, avuga ko batwitse 100,000. Abo bantu rero kandi barangiza gutwika nabo bakabica. Ibari abantu ibintu bakuze ni ibintu bya genocide y'abahutu, ngira ngo nta wagira ipfunwe ryo kubivuga, kuko nubwo hari igihe bavuga ngo ubucamanza nubwo buzabyemeza, ariko ibikorwa ngira ngo birahari. Ako ni agakeregeshwa kanjye narishyizeho, sinzi twari musabye ijambo gatoya aho ngaho, uvuze ngo bashyinguraga abantu muri parike y'Akagera. Nibuka njye nabaye mu Rwanda nyuma ya 1996, twiganaga n'umuhungu wari umukadogo, aba bavuye ku rugamba nyine, noneho bagira igihe cyo kubasubiza mu buzima busanzwe, babashakira amashuri. Noneho yatubwiye ibintu ariko tukajya twumva mbega twe birenze ubwenge bwacu. Aratubwira ati twaragendaga hariya muri stade ku Mahoro, harimo kubazi stade Amahoro harimo utwumba dutoya hasi ya stade aho abakinnyi bambarira. Ngo babaga barazanye abantu bagiye batoranya mu makaritsiye, abo bagiye bahamagara ngo baze mu nama, noneho bakagenda ntibagaruke. Ngo icyo yibuka ko babajyanaga mu kumba wenda kuzema abantu, ngo bakabazanira nk'amatabi, ngo hari amatabi babazaniraga ngo bakanywa. Noneho ngo iryo tabi iyo wamaraga kurinywa ngo wabaga ngo ufite inyota yo kwica abantu. Ati twinjiraga mu kumba turi 2, twinjiye mu kumba kuzuyemo abantu, ngo twahavaga nta muntu n'umwe ugihumeka, bose twabishe twabarangije. Ngo twarangiza ngo baje kwicwa bakabanza kubapanga amasiteri, ngo bakazikamyo zikabikorera. Noneho njye nkibaza nise ayo makamyo yabajyanaga, ngo we ntabwo yaza aho amakamyo yabajyanaga, icyo azi icyo nuko abo bantu babishe. None uvuze ngo bajyaga koko kubashyingura muri parike y'Akagera, utuma urwo rugero rungaruka mu mutwe. Mbega urumva ibitavuze umwe nk'ibyo ntabyo nanjye narinzi, ariko iyi story y'ukuntu bapfaga njye nari nyizi. Byumvikana ko ingero amapreve arahari, histoire irazwi, nuko ahubwo icyo nibaza ni ese abo bantu babonye ubutabera. Wenda turaza kukigarukaho, mbaye mbasubije ijambo gato. Turaza kubigeraho, ariko ubuhamya ni bwinshi. Mujye mureba kuri murandasi, burya hari ikiganiro cyuriya muririmbyi Masabo avuga ukuntu yatahutse avuye hirya ku Gikongoro, yagera harya Kabutare, murabona ko hari ishyamba hariya Kabutare, umuntu agiye
kugera mu mujyi. Mu buhamya bwe buba kuri murandasi nabwo yaravuze ati bamanuye mu gashyamba nsanga utuntu tw'udufuni turiho amaraso, ati ku buryo ati nasanze babishye batagishobora no gutera ibifuni ngo bakubite umuntu. Icyo gihe ngo niho bamujyanye muri prison, ariko baramubwiye bati ugize Imana twadushye ngaho genda wowe. Ariko urumva harya Kabutare mu nyandiko nyinshi ngira ngo na Philippe Regency yigeze kubyandika bavuga ati Kabutare biciyemo abantu benshi muri rya mashyamba akikije universite y'Iruhande, biciyemo abantu benshi cyane, benshi ariko ku buryo mbese ntabwo ari ibimenyetso bibuze. Ngira ngo wa mugani ni ukuzagerageza gukusanya, ariko n'ubu ngubu umuntu yavuga ko icyo kintu cy'ingengabitekerezo yo kumara abahutu gikomeje. Iyo urebye nka politiki ya Ndi Umunyarwanda ngira ngo nikigamije Eugene, ngira ngo ibyo ngibyo ntabwo mbeshya. Urakoze, kuko nibyo iyo uvuze jenoside uko yagiye itangira ukareba no mu ibi bihe turimo, harimo igihe kirekire, ariko iyo urebye usanga ntago jenoside yigeze ihagarara. Ni ukuvuga jenoside, icya mbere twakabanje tukibaza jenoside ni iki. Jenoside bavuga ko ari ibikorwa bigamije kwica abantu, ukaba wabamaraho cyangwa ukica igice cyawo kimwe, ariko nanone bakanongeraho ko ari uburyo bwo gufata abantu ukabashyira muri kondisiyo runaka zishobora gutuma batororoka, batabaho neza cyangwa batagira ubuzima bwiza. Ni ukuvuga jenoside yakorewe abahutu kugeza ku isaha ibimenyetso byayo biracyahari kandi biracyakomeza. Ndaza kwifashisha inkingi nyinshi z'ubutegetsi mu gihugu, ngaragaze muri domene runaka uburyo usanga umuhutu koko agikorerwa jenoside ari umuntu wanzwe, ari umuntu bigaragara ko hari abantu bafite ibitekerezo byo kugira ngo umuntu witwa umuhutu bamwice bamumareho, nibatamumaraho bice igice kigize uwo mubare w'abahutu, nibatabica ngo babamare babeho nabi, noneho uzasange ejo cyangwa ejo bundi uzasanga ari abantu batariho neza. Ndahera mu kijyanye n'ubukungu mu gihugu. Nk'uko tubizi imbere, kera habagaho ibintu by'amasantere mu gihugu. Amasantere wasaga imisozi myinshi igiye ifite udusantere twabafashaga kugenda babasha kugezayo imyaka hirya no hino. Ari abacuruzi bafite amamodoka, cyari ibintu bishimishije cyane, ubona ko abantu buhahirane, mbese igihugu cyabaye desankarave. Ubwo rero aho ngaho FPR ihageze yahitayeho cyane mu gusenya icyo kintu. Mu gusenya ayo masantere ifatiraho no gusenya icyo bita umuryango w'Abanyarwanda. Mu misozi myinshi hari imiryango y'abahutu igiye igaragara ko isa nk'ikomeye. Icyo kintu yagiye cyitaho cyane. Aho itabashije gusenya ayo masantere yaragenda ikubakamo hagati mu masoko, itahubaka ikababuza kuyakoreramo. Ayo masantere ubu ngubu iyo ugiye mu gihugu cyose usanga henshi ni amatongo. Biragoranye cyane kubivuga. Mu bukungu rero gikomeza usanga umuhutu afite ibibazo byinshi cyane kugira ngo abe yatera imbere ekonomiko. Usanga rero ibyiza by'igihugu bigiye mu bukungu. Muri ekonomi y'igihugu twavuga nka taransiporo, tukavuga ibijyanye n'ubwubatsi, tukavuga ibijyanye n'amabanki, tukavuga ibijyanye n'iki. Usanga aho hantu kugira ngo umuhutu azamene ashoremo imari yiwe ni ikintu kitabaho cyane. Usanga rero mu buryo FPR uburyo igerageza gukora, igerageza gusubiza icyitwa umuhutu hasi kugira ngo atazabona n'imbaraga na nkeya zishobora gutuma yabasha kuvuga ko atamerewe neza, cyane cyane ko babikanga ko agize amafaranga nawe yafata imbunda nk'uko bazifashe akabakuraho. Ibyo rero ngewe mbibona ko ni jenoside ikorerwa abahutu mu bijyanye n'ubukungu, aho usanga nta muhutu ushobora gutera imbere adacunze umutungo wa FPR inkotanyi, cyangwa se atarabyaye muri batisimu nk'uko tubizi n'amakompanyi akomeye ya FPR inkotanyi. Nkiva mu bukungu najya mu burezi. Mu burezi navuga ko jenoside naho ikomeje, cyane cyane ko FPR yaje itangira kwica icyo bita rezerite. Yicaga rezerite hutu, umuntu wese wari uzi ubwenge yagerageza kumugeraho ikamwica. Uwitishe yaramufunze, uwitafunze yaragiye ajya mu cyaro aratuza araceceka, kuko iyo wibeshye ukagira icyo uvuga kaba kakubayeho.
irangije rero ntiyarebera aho ngaho iravuga ati na generasiyo zizaza zishobora kudusubirana inyuma, mureke noneho tuzigenere kurukurumu runaka yo kwiga. niho wagiye kubona ukabona igifaransa bagikuyeho, igifaransa gihinduka nk'ururimi rwari urw'abahutu, ariko nkeka ko n'abatutsi benshi barukoreshaga. Yenda ibyo ngibyo ni ikimenyetso cya jenoside, ariko nubwo nanone ari ikintu kiri politikoma, n'ubundi jenoside ni des idéologies politiques. Les idéologies politiques nizo zibyara les idéologies di jenoside. Nuko rero gukuraho icyo kintu no kuba wagenera abantu runaka ukavuga ati yenda shyizeho kurukuruma abantu baziga ibi n'ibi, ugasimbuka abana bawe ukabashyira mu mashuri meza, barangiza mu gihugu abandi ugasanga biga hanze, abo ngabo nibo bazaza bakayobora ba bandi bose. Bivuga ngo rero nuko harimo ikintu cy'ivangura kijyaniye ku bintu bijyanye no mu burezi. Ikindi kandi no kuvuga ngo n'utwo dushuri bashyizeho twabaringa n'ubashije kutwigaho akagenda atoratora hirya no hino akazamuka akagaragaza nk'umuntu ufite ibitekerezo, baraguhiga byanga bikunda, bakwereka umurongo wabo ukoreramo utawukoreramo, baraguhiga. Mvuye mu burezi navuga yenda mu gatoya nkavuga n'ibijyanye no kuba kugaragaza ibitekerezo bya muntu. Biragoye cyane hariya mu gihugu kugira ngo ugaragaze ibitekerezo byawe. Hari ibitekerezo bita ngo ni ibitekerezo bya gihutu, iyo uvuze demokarasi babyita ko ari ibitekerezo bya gihutu. Ni ukuvuga ngo wowe ntabwo ufite droit yo kwi-expressa, wowe wavuga ibitekerezo byawe uko ubyumva, ube wavuga uko wumva ko ubuyobozi runaka bwagenda. Ibyo ngibyo rero usanga nanone kubuza abantu ubwo burenganzira bwo iyo freedom usanga ari jenoside. Ibyo ngibyo bigarukaho cyane nishingikirije nk'igitabo cy'umwanditsi wo bita Martin Shaw w'umwongereza, avuga yuko jenoside ntago ari ukwica gusa, ntago ari gufata abantu ngo bararike imirambo, nubwo nabyo byabayeho, ahubwo jenoside nayo ishobora kubaho nyine mu bwo buryo bwo kugira ngo wice abantu, wice valeri zabo, unabice mu buryo mantaroma, basigare bameze nk'abapfuye bahagaze, nta kintu bamaze, bameze nk'ipiyo ziri aho ngaho. Ngira ngo hari ibyo bita ibigarasha. Uri abantu ntibavuga ngo abantu ni ibigarasha, hari abavuga ibigarasha, hari abavuga ibyandi, mbese ni ibintu bidafite agaciro. Abazi umukino w'amakarita barabizi. Ni ukuvuga ngo rero icyo gihe mbona nayo iyo ni ikintu kijyanye na jenoside, ni ikintu kijyanye na jenoside mu gukorerwa abantu. Mu by'ukuri yewe iyo nciyemo ibyo bintu byose nkareba uburyo bigenda bikorwamo, mvuga yuko jenoside igikomeje, jenoside iracyakomeje. Iyo tugiye mu bindi bintu tureba nk'ubushakashatsi burimo kuba iki gihe, usanga FPR igerageza gufata umutungo ikawushyira mu bushakashatsi, igashaka abantu ikabereka umurongo w'ibyo bashakashakamo n'ibyo batagomba gushakashakamo. Donc ni ukuvuga ngo ni ibintu ariko hari intention yabanje bwa mbere kuvuga ati muzadukorera ibi ngibi, ubushakashatsi umeze uko. Hanyuma abantu bashobora gukora kuri jenoside yakorewe abahutu, twavuga yenda nka ba Judy Leva, tukavuga ba Charles Ronana, tukavuga abo bantu, ugasanga nanone leta ishyiraho andi mafaranga yo kubaburabuza no kubabuza uburyo. Icyo kintu rero usanga nyine ni ukuvuga ngo ni jenoside, ni uguhakana ko iyo jenoside yabayeho, ariko ukabinyuza no mu bushakashatsi, ugashyiramo imbaraga zose nyinshi cyane. Ikindi kintu navuga nanone ni ikibazo cy'impunzi ziriho ubu ngubu. Twavuga nk'impunzi ziri mu bihugu za Malawi, za Mozambique, usanga ziburabuzwa, ndetse tutibagiye n'iziri muri Congo. Noneho usanga nanone hari imitwe ihabwa amafaranga kugira ngo yirirwe zihiga, mbese ugasanga nyine hariho intention yo kuzahora bati umuhuta ahari hose tuzamuhiga, tuzamuburabuza, tumubuze uburyo. Mbese jenoside uhita aho ngaho uhita ubona, kandi birakomeye. Ikindi iyo urebye speech zivugwa muri iki gihe, ngira ngo mu gihe cyashize hari nka speech yabaye ya Kabarebe kategoriza abantu. Hari abagiye avuga ngo bafite amazina, ubwo n'inkange bansanze Imana, bamushimiye Imana, bamusabye Imana. Ugasanga abo bantu nyine ushingiye ku mazina ugahita ubarobanura, ugahita bati twumvise ko bazi ubwenge, ejo bazabatwara igihugu, ejo bizagira gute. Usanga rero ni ukuvuga ngo bahora bafite intention yo kurobanuramo wa muntu, kuba ari ukuvuga ngo ni umuhutu, mbese bakamwigizayo kugira ngo babashe gukomeza kuyobora.
mu by'ukuri rero ndumva ibyo ngibyo n'ibindi byinshi ntavuze ni ibintu bigaragaza ko jenoside igikomeje kandi kiriho. Ngira ngo mu kibazo cya mbere wambajije wakomeje ku kintu bita ndi umunyarwanda. Ndi umunyarwanda iyo iza ari ikintu kigerageze kubisha kugira ngo bigaragaze ko nta kibazo gihari, nyamara ahubwo ndi umunyarwanda yo ubwayo igaragaza yuko nta moko mu gihugu ahari, nta na hamwe ijya ivuga ngo amoko yavuyeho, yenda ihita ivuga iti yenda abahoze ari abahutu cyangwa ivuge abahoze ari abatutsi, n'ijya amoko agihari. Amoko aracyahari, ahubwo ndi umunyarwanda iza ari nk'akarimi karyoshye ko kubihisha gusa kugira ngo bitagaragaza iyo jenoside ikomeje gukorerwa abahutu. Ndumva rero icyo ngicyo nabivugaho. Murakoze. urakoze Eugene kuba icyo kibazo kivuye imuzi. Ngira ngo ibyo bya ndi umunyarwanda nibyo bije bishumangira, ni nko gusoza ukuntu umuhutu yatangatanzwe mu nzego zose z'igihugu, kuva ku burezi, mu buhinzi, mu bushakashatsi, no mu kuvuga ibyo bice speech. Ikintu cyaje kubipfundikira nuko bavuga bati n'umwana w'umuhutu nawe agombe tumupfundikire atazagira icyo avuga icyo akupfa. Reka dukomeze, ariko Fidel Kabera hari na Kibeho, ariko burya Kibeho ntabwo burya ni kimwe mu bintu bifatika byerekanye ko bari abantu bishe abahutu kubera ko ari abahutu, kuko Kibeho yari ikambi y'abahutu. Twavuze no muri Kongo, twibuka ko tariki 22 ariho bishe Kibeho, ndetse no kuri 22 muri Kongo ingabo za Kabarebe zari zarimo zabamaze za Kasese, za Osisiro, za Fidel Kabera ngo ijambo. Urakoze Gaspard, uvuze kuri Kibeho ariko uhita uvuga n'iyi tariki ya 22. Sinzi umuntu agiye kureba aho yahera, si itariki wafata iyo ari yo yose, kuko guhera muri iriya myaka ya za 90 Kayumba yigeze kubivugaho, uko inkotanyi zagendaga zavansa mu rugamba rwazo, rwagiye zikora ubwicanyi bwinshi cyane, ubwicanyi bw'imbaga, ubwicanyi ubona bwose buri deliberé, nkoresheje ururimi rw'igifaransa, kuko iyo ufashe abantu ukagenda ukabarunda muri stade ukarasa, ugafata abantu ukagenda ugacukura imyobo ugashyiramo, warangiza ugatwika cyangwa ukagira ute nk'uko Gloria yabikomojeho, aho hose uba wumva ko ni ibintu baba barafashe umwanya bakabitekerezaho. Ubwo rero uravuze uti Kibeho, urumva ubwo bafashe ubutegetsi muri 94. Kibeho yari iri aho ngaho, ndabibutsa ko Kibeho yari iri muri operation, muri ya zone yarimo y'Abafaransa bo muri operation turquoise. Abantu bari bari mu nkambi zaho, kuko ni kimwe mu bintu Abafaransa bakoze bya mbere. Icyo kintu ndashaka kukivugaho kugira ngo n'abantu benshi bajye bavuga ngo Abafaransa ngo bafashije interahamwe, bafashije abantu kwica. Noneho ngaruke kuri icyo cyose rw'ubwicanyi deliberé bwagiye buba. Wavuze itariki ya 22 z'ukwezi kwa 4 muri 95, Ikibeho muri iyo zone turquoise hari hagiye hari inkambi nyinshi, abantu bagiye baturuka mu bice binyuranye by'igihugu batashatse gukomeza ngo bambuke bajye hanze y'igihugu, kuko hari abantu bazaga babahumuriza, harimo n'abakada ba FPR bagiye rwose bakajya babemfilitira bagahumuriza abantu bababwira bati ziriya nkotanyi ntabwo bica, barababeshyera n'iki nimugumaho. Abantu bamwe babakonvenke baguma aho ngaho, mbere yo gusubira mu byabo bari batuye za Kigali za hehe, babanza kujya mu nkambi. Ariko mu gutaha urabona abantu iyo bagiye ari benshi baragenda, hakabanza hakagenda umwe bakareba uko bizagenda, hakaza undi. Ngira ngo wavuze kuri Masabo nawe yari araho za Gikongoro mu guhunguka asubiye i Kigali, reka ko yari agiye mu ba mbere. Hari uduce tuzwi, ngewe Gikongoro ni iwacu, ariko hari ahantu hazwi henshi hagiye rwose haba ibibazo, uhereye nk'ahantu hitwa Ikizi, n'ahantu muri hahoze ari komine yitwaga Maraba, niho urebye hari bariyeri ya mbere aho Gikongoro yabasaga naho igabaniye urenze aho Gikongoro yagabaniraga na Butare, niho bariyeri ya mbere y'inkotanyi yari iri urenze iyo zone turquoise. Haberaga selection ikomeye cyane, abantu bose n'abahatuye
bakubwiye rwose ibyahabereye wumva n'abahatuye bakihatuye ubu ngubu bakubwira ati aha n'aha ibyabereye aha ngaha ni agahomamunwa. ubwo abaharenze bakagera i Butare Masabo yababwiye ibyabereye ku Kabutare, ariko si ku Kabutare honyine, hari hafi aho ngaho bitaga za Rwabayanga na za hehe, hari uduce twinshi tuzwi twabereyemo amahano akomeye cyane. wakubwira iby'inkotanyi zakoreye ahitwa za Mubumbano hafi yo aho bavuka bariya ba Kambanda wari minisitiri w'abatabazi, habereye amahano menshi cyane. ubwo rero abaturage bari barahungiye ikibeho mu guhunguka, mbagarukeho hagendaga umwe akajya kureba uko bimeze ngo azaza bari nkuru, ariko benshi bakagenda ntibagaruke. noneho inkotanyi ziza kugera aho zinjira muri iyo nkambi. nibutse ko mu nkambi abantu bose bajyaga kujyamo, abasirikare b'abafaransa babanje kurinda izo nkambi barabadezarumaga, nta muntu wari ufite intwaro wari urimo. inkotanyi zinjira mu nkambi zimwe bakitwaza ko ngo abantu bari bafite intwaro, bari bafite iki, ibyo nta byariho, kandi bari babizi neza ko mu nkambi ya Kibeho nta muntu ufite intwaro wari urimo. ariko binjiye mu nkambi bararashe abagore, barashe abana, barashe batarobanura. ngira ngo amaraporo anyuranye mukurikiye ibyo b'abasirikare bo muri Australia bavuga, barabibuka buri gihe, n'uyu munsi ngira ngo muze gukurikira neza mu byumve. harimo bamwe babivanyemo igikomere n'ubu ngubu cyabagoye kugikira. ntabwo ari aho byarangiriye, ubwo ngubwo nubwo tuvuze inkambi ya Kibeho, ariko hagiye hari n'utundi dukambi dutoya natwo bagendaga basenya hafi aho ngaho ya Kibeho, bagenda bicamo abantu, bamwe bagahungira za Kibeho. ariko ibyabaye ku itariki ya 22 Kibeho, ko twari duturiye hafi ya za Kibeho, abaturage baho bimwe mu Kinyarwanda bavuga ngo akabi gaseka nk'akeza, ni bya bindi nyine byo navugaga, abantu bamwe bagiye babimenyera bakabibanamo, byo kumenyera nubwo ntawe umenyera akabi. ubwo baba bitwa ko batagumye muri iyo zone turquoise, abambutse bakagenda, ubwo mvuze za Kibeho, ariko nahitwa za Kaduha haguye abantu benshi, abo ku Kibuye haguye abantu benshi, ahantu henshi hanyuranye. ngira ngo murebye ya maraporo, hari amaraporo yatangiye gusohoka no muri 1994 rwose, ngira ngo bariya bitwa ba Robert Garson, raporo yabanza yarasohotse muri kwezi kwa 10 muri 1994. iyo urebye usanga ubwo bwicanyi burazwi, bwamenyekanye kuva kera. ubwo rero abambutse bagiye muri Congo, nanjye ndimo, twagiye tuzi ko duhunze inkotanyi, tugenda tujya kuba muri ubwo buzima bubi de fortune, tugerageza kubaho de fortune, tugerageza kubaho uko dushoboye. nabwo bamwe bakajya bataha bakajya kureba uko bimeze, bakaza bagatumaho, hakagenda undi. ariko inkotanyi nk'uko byari biri muri gahunda yazo y'igihe kirekire, zigira ubwo zitera muri Congo. ziteye muri Congo, ibintu zahakoreye nagahomamunwa, ntabwo najya kubibara nk'ubuhamya, nzagira igihe cyo mfite uburyo ndi kubiteguramo, nzabitambutsamo nkabigaragariza nanjye abantu. ariko ni ibintu byagiye bigakorwa byateguwe, kandi bigakoranwa ubugome bukabije. iyo urebye ukuntu bagiye batera mu makambi nk'ibyo ngibyo, wavugaga ko hari abigeze kujya hejuru y'imodoka iriho imbunda bakarasa, kwinjira mu makamba ahantu habaga harimo uduhanda, bagaca mu duhanda two mu nkambi, bagenda barasa n'imbunda ziziritse ku modoka hejuru, bagenda bacunga uwananiwe guhunga, ko mu nkambi harimo abantu b'abanyantege nke, abarwayi, ababyeyi babyaye batabasha kugenda. abo bose babanyuragamo barasa batarobanura, bari bazi neza bari mu izo nkambi. ubwo bwicanyi bwarakomeje, inkambi bazisenye numva ari muri 1996 mu kwezi kwa 10, mpera z'ukwa 10 intangiriro z'ukwa 11. ariko bakurikirana impunzi aho zagiye, barazikurikira bagenda bazica umugenda. hari abo bica, ubwo nge nabaga mu nkambi za Bukavu, ariko mu nkambi za Goma bahakoze nk'ibyo, mu nkambi za Uvira bakora nk'ibyo. ubuhamya burahari bwinshi, hari njyewe ubwo ngiye mfite bwose buri na registre bw'abantu bamwe na bamwe, ari abari n'ahangaha, ari abari mu gihugu, nzakoresha nabwo muri ubwo buryo ndi kubabwira ko bisobanuye neza. nzashyira igitabo hanze kibisobanura neza. ariko ubwo muri ubwo bwicanyi bwabaga, hakabamo ikintu rwose kigenda kigaragara ko habamo kubitegurana ubugome bwinshi. nk'aho ngaho nakubwira aho bagenda bakagota abantu,
bakaba bazi ko bari guhinda bari kubajyana ahantu wenda hari umugezi bazi ko batazabasha kwambuka, bakajya kugera kuri uwo mugezi bagasanga babategeye ku kiraro kimwe cyonyine gihari. Wajije nk'abantu baciye ahantu hitwa za Hombo, cyangwa nusoma mu maraporo yakozwe no muri raporo mapingi birimo, bahiciye abantu benshi cyane baguye kw'icyo kiraro babujije kwambuka, kandi barangije kubategera inyuma yabo bagahindira abantu mu mazi, bamwe amazi akabatwara. Ni agahinda gakomeye cyane. Ubwo byarakomeje bakomeza gukurikirana abantu 1996 umwaka urarinda urangira bakurikirana abantu babica umugenda. Umwaka ujya kurangira abantu bamwe barageze mu nkambi za Tingitingi. Mu mpera z'ukwezi kwa mbere mu kwezi kwa kabiri kwa 1997 bataka inkambi ya Tingitingi bahicira abantu benshi cyane. Ibyo nakubwiraga bajya gutegera abantu ku biraro urenze za Tingitingi gatoya hari ahantu hitwa Rubutu, naho hari umugezi munini, bajya gutegeraho abantu bahiciye abantu benshi. Uko abantu bakomeza kugenda babakurikira bagenda bica, kandi uko bica bakamenya rimwe na rimwe no gusibanganya ibimenyetso, kuko hari nk'aho bagoteraga abantu bamara kubica bakanahazana ugasanga bazanye na za essence bigunguru bagatwika. Ndaza kubivugaho gatoya ko ubwo ngubwo twavugaga. Ndashaka kuvuga cyane cyane kuri aya matariki ya 22 z'ukwa kane. Ubwo baje ku Tingitingi ni hafi ya za Kisangani. Mu minsi basenyemo Tingitingi nk'ukwezi muri uko kwezi cyangwa mu kwezi kwakurikiyeho bafashe inkambi ya Kisangani, bafashe umujyi wa Kisangani. Noneho ubwo baba bagusa impunzi zagendaga zigerageza kugira ngo zigere za Kisangani, wenda zizagende zigere muri za Centre Africa hehe bumve ko bahunga. N'abantu rwose navuga barasaga mu mugongo. Ubundi kurasa mu mugongo n'ubugwari bubi cyane, kuko iyo urashe umuntu uri kuguhunga cyangwa waguhungiyeho ni ubugome bubi. Byaje kugeraho abantu bamwe baravuga bati reka tugerageze twinjire mu mashyamba tugende tujye za Mbandaka. Ababigerageje barinjiye mu mashyamba rwose barakurikira, ariko iyo tariki ya 22 y'ukwa kane yaje kugera, benda kugera za Mbandaka, basanga babatanze Mbandaka babategerayo. Bahiciye abantu benshi cyane. Ukurikiye ahantu hitwa za Wenjise Kirini ku mugezi wa Kongo, n'umugezi munini cyane byagoraga kuwambuka, bakaba bahategeye abantu kuko bazi ko batari bubashe kuhacika. Abandi noneho hari igice kinini cyane cy'abantu bari bananiwe, nanjye ndimo bavuga bati ibyo kwirukanka turabirambiwe. N'ubundi hari bamwe iyo babashije kohereza intumwa bababwira abantu bati nimuze tubacyure, nta kibazo muzahura nacyo ntaki. Baravuga bati noneho mwebwe nimuze rwose mugaragaze. Ndibuka bavuga bati mufate agatambaro k'umweru mushyire ku mutwe cyangwa se mukambare byerekane ko mbese muri abanyamahoro. Turagenda tujya mu nkambi irinzwe n'inkotanyi n'abasirikare b'inkotanyi. Twaganiraga tuvugana ikinyarwanda, hari abo tuziranyemo, hari n'abo twabonanye na nyuma yaho mukanaganira. Mfite nubwo ari bwa butelefone bwa kera, ariko mfite ubutelefone najyaga nkoreramo utwa registroma, n'ubu hari utwa registroma duke ngifite babyigamba. Kuko noneho ukagira gutyo ukumva umuntu araje aravuze ati wa muntu mwari muri kumwe. kandi ubwo mu kwinjira mu izo nkambi twinjiragamo badusatse, bazi neza ko ntawe ufite intwaro, ntawe ufite iki. Baranarobanura batabara abasirikare mujye hariya, abasivili mujye hariya. Abari abasirikare ntawigeze amenya irengero ryabo, bose bahise babamarira aho ngaho hirya gatoya. Ariko n'abantu muri kumwe ukumva baraje bafashe umwe baramutwaye. Wajya kumva ukumva umuntu araje arakongoreye ati ibyo mbonye ati kanaka bamutsinze hano. Nzababwira amazina mu minsi iri imbere menshi, ari ay'ababiguyemo ari n'ay'ababikoze. Ku itariki rero ya 22 z'ukwezi kwa kane muri 1997 bashorera impunzi bati noneho igihe cyo kubacyura kirageze, muze tubajyane. Nitugera ahantu ku muhanda munini tuzaburiza amakamyo cyangwa za gari ya moshi zibajyane tubasubize mu Rwanda. Bashorera rwose abantu kuva mu gitondo mu masaa 11 za mu gitondo. Ntawe ubonye umwanya wo kugira icyo arya, ntawe ubonye iki. Abantu bakora urugendo bigeze nko mu masaa 9 saa 10, bati mwicare muruhuke. Bicaza abantu, umva kwicaza abantu bananiwe. Baho bageze ukasanga hari abasirikare armée jusqu'au dents, ko bavuga mu gifaransa, bafite imbunda rwose na bya bibunda binini cyane.
bazungurutse abantu bamenaho rwose amasasu, ahantu waharokotse nta n'uwasobanura uko yaharokotse. ngo bakirangiza gari ya moshi bari bajemo yari iri aho ifite ibigunguru bya esanse basuka ku bantu baratwika. Bishaka kumvikanisha uburyo ibyo bintu byabaga byateguwe, ndagaruka rwose ku icyo kintu, kandi bazi neza abo bari kwica bari bo, bagamije mu by'ukuri kubamara, n'abasigaye bakabasigaza bakaba ari ukubacika, kuko burya ntabapfira gushira. Ubwo nsa n'uhinda mbabwira nti buriya bwicanyi bwakoranwe ubugome bwinshi, barabwigamba. Nyuma cyakoze wenda hari ubanza mw'iyi minsi ariko bagenda babona ko bikomeye, basigaye babona ubuvuzi bakavuga bati reka uyu nguyu ari kubeshya, arimo bakabyita noneho no gupfobya. Ubanza hari bagira ni des accusations miroirs, niba ari ko bavuga mu gifaransa. Ugasanga hajemo ubugome bwinshi, n'ubu ngubu bugikomeza. Ngira ngo hari ibyo Eugene yagiye akomozaho, ariko bicaga abantu bazi neza ko ari inzirakarengane, bazi neza ko ntawe ubarwanya irimo, kandi bakabikora mu buryo bwateguwe, bagenda banagerageza no gusibanganya ibimenyetso bihari. Ariko ibyo ngibyo ntibibujije ko hari amaraporo menshi yagiye abivuga. Twavuga iriya raporo mapping yarabidetaye, twavuga nka biriya bitabo bya Judy Rivere, ngira ngo mwari mwumvise ko ejo bari bagerageje gukora ibishoboka byose bamubuza gutanga ikiganiro cye muri University ya Cambridge. Baranabikoze hano mu Bubiligi, uretse ko byafashe ubusa. Ibyo ni ukugerageza guhishira ibimenyetso, ariko bibutse ibitereko basheshe, kuko hari benshi muri bo bagiye babyigamba. Hari abo mfite utwa registrement twabo kandi bakiri mu gisirikare, hari benshi rwose. Hari nibirebire, umuntu yafata umwanya muremure wo kubivuga, kandi ngiyaka ko tuzagira umwanya wo kubivuga ubwo nzaba ndi kubatangariza ku buryo burambuye bijyanye n'ubwo bwicanyi, ngiye uko mbuzi uko nabubayemo n'uko nabukozeho ubushakashatsi nyuma yaho. Urakoze Kabera kuri ubwo buhamya bwawe. Ikibazo ngira ngo dusubize wenda mu magambo make, kuko ndabona iminota yatujyanye. Ni ukwibaza, mu Rwanda tubonye ko habaye ubwicanyi, muri Kongo habaye ubwicanyi, mu Rwanda ubwicanyi buracyakomeza. Ni ukubera iki nta bucamanza, nta muntu uravuga uti aba bantu bishe Abahutu, ibingira wishe abantu Kibeho arahari, Kabarebe wari uyoboye izo ngabo zo muri Kongo zishe abantu arahari, abo bose barashe abantu barahari. Uravuga ko nawe ufite za registrement maze aho bigambye ko bishe. Kuki nta bucamanza burabaho? Ndagira ngo icyo kibazo tukivuge mu magambo make. Placide Kayumba, icyo kibazo cy'ubucamanza wenda wagira icyo kivuga. Murakoze cyane Gaspard. Ntabwo byoroshye umuntu amaze kumva nyine hari ibintu bigenda bigaruka, ariko tugarutse kuri icyo cy'ubutabera, ikintu nyamukuru gituma na n'ubu nta butabera burabaho ni uko FPR nyine yakomeje kwigurisha ku mahanga. Bafatanya, burya amahanga hari byinshi yari ikeneye muri kariya karere, bagiye bafatanya kubigeraho. Ibyo rero byatumye FPR basa naho bayikingira ikibaba, babuza yuko hagira ubucamanza bwakora akazi kabwo. Mwibuka ko nka Carla Del Ponte, si kuri ibi ngibi ariko ku bijyanye no kuraswa kw'indege, kandi nabyo byagaragaraga, nabyo abasirikare ba FPR barabyigambaga. Murabizi muri bya Juge Bruguiere avuga ati muri stade abantu baririmbaga indirimbo babyigamba, ariko murabizi ko byarangiye Carla Del Ponte agerageje kubikoraho ubushakashatsi, baramubujije, bimuviramo yewe no kuva ku mwanya arari. Ibyo rero murumva ko mbese ubucamanza bwabaye nk'ubusa n'ubucamanza, mu gifaransa bavuga ngo ni justice de vainqueur, ni ukuvuga batsinze intambara nibo nyine bahana abo batsinze. Ibyo rero nyine inzirakarengane zabigendeyemo, abarokotse jenoside y'Abahutu babigendeyemo nyine ntibabona ubucamanza. Gusa rero ntabwo ibintu bijya bihagarara. Burya iyo sinzi niba hari n'ubwicanyi bufite ibimenyetso nk'ubwicanyi bwakorewe Abahutu, kubera ko amaraporo arahari menshi cyane, amatemonyage arahari menshi cyane, yewe n'ahantu abantu bahambwe harazwi. Babonye bariya bataburiye ejo bundi, abaturage bari batuye baravuze ati twari tubizi ko barimo, ati nubwo waje kuhubaka yahubatse azi ko barimo. No ku bintu birazwi ku mirenge hose, ku buryo biroroshye gukora ubucamanza haramutse hari ubushake. Ibyo rero ntabwo bizabaho igihe cyose FPR izaba ikiri ku butegetsi, izagerageza nyine
gucika ubucamanza. Nahinira hano. urakoze Marie Jose, kiriya kibazo cy'ubucamanza urabona bizagenda bite Marie Jose? mwakoze Gaspard. Mu by'ukuri biragoye ariko birashoboka. Biragoye kubera yuko abakoze ubwo bwicanyi bwakorewe abahutu bicaye ku ngoma, barashyigikiwe n'amahanga, bari libre, barishyira bakizana. Ni nayo mpamvu babukomeza ndetse bagakomeza no guhonyora no gushinyagurira abo babukoreye. Biragoye kubera yuko bafite pouvoir honest, bafite ubutegetsi, bafite igihugu, donc barashyigikiwe, bafite akarere k'ibiyaga bigari ariyo harimo ubukungu bwinshi bwa Congo. N'ushatse kugira icyo avuga iyo batamuguze baramwica. Ubwo rero ni ibintu bigoye ariko bizashoboka kubera yuko nk'uko Placide Kayumba bivuze, ni ibimenyetso birahari. Ni ubwicanyi bwabaye vraiment navuga récemment, ni ibintu byabaye vuba, ni ibintu byabaye ikoranabuhanga ryaraje ndetse n'amasatelite yagiye abifotora bimwe na bimwe. Ibyo bimenyetso birahari, niko bifungiranye mu kabati. Twavuga nka raporo mapping ifungiranye mu kabati muri UN. Ubwo bwicanyi burimo, buri detaye, enquête zarakozwe kandi zaremejwe. Bizashoboka rero umunsi amahanga wenda icyabategerejeho kirangiye cyangwa aho abahagiye akaba noneho akadesida kubashyira mu nkiko. Ndashoboka umunsi twe nk'abanyarwanda twasabye ubutabera bwacu tukanabuharanira, cyane cyane abari mu Rwanda, donc abo ibyo bintu bikomeje kugirirwaho. Mwabonye sinzi niba mumaze iminsi mureba amavideo acicikana ku mbuga nkoranyambaga aho abanyarwanda bavuga bati turarambiwe, iyi nayo ni jenoside iri kudukorerwa. Niba atari na jenoside ni iyicarubozo riri kudukorerwa. Ubwo rero ngo wirukankana inyamaswa ukayimara ubwoba, hari umunsi bazamara abanyarwanda ubwoba bose bagahagurukira icyarimwe bakajya kwishakira koko ubwo butabera batahawe. Navuga yuko birakomeye ariko birashoboka kandi turizera neza ko bizaza, kuko baravuga ngo tout se paye ici-bas. Igihe ntikiragera ariko igihe nikigera bazabyishyura kandi ubutabera buzaza. Naba mpiniye aho wenda nkaha abandi ijambo nawe. Urakoze Marie Jose. Ndumva iki kibazo ni kirekire cyane, ngira ngo umuntu ashobora kugikoraho ibiganiro 10 na 20. Kabera bivuze neza ko ashaka kuzandika igitabo. Reka twanzure Placide wakwanzura kuri iki kiganiro, wenda twazakigarukaho bibaye na ngombwa. Nibyo nari ngiye kugusaba Gaspard, bigaragara ko rwose umuntu wese ajyanye ikintu gisa naho agifite inyota yo kuvuga, kugira icyo abivuga, ahubwo niwatubonera undi mwanya wo kuzongera gukora ikindi kiganiro kuri ubu bwicanyi bwakorewe abahutu twita jenoside, kandi ni jenoside kuko si ukubyita ni kwiri. Ubwo rero urambwiye ati nanzure, ubwo ntabwo ari ukwanzura no gushyiraho akitso kubera ko tuzakomeza, ubwo tuzanzura n'icyo gihe. Ariko hari ikintu gikomeye cyane Marie Jose avuze kijyanye n'uko ibintu byabaye ntabwo bihashize igihe, byabaye ejo bundi. Nibyo kuko ubwicanyi nka buriya nta gihe bugira, niyo haba hashize imyaka 100 umuntu ashobora gukora ubutabera, nubwo nyine ababikoze baba barapfuye, ariko ntibibuza uburyo ubutabera butangirwa no kwemera ukuri ku byabaye. Ubucamanza rero buzakora igihe icyo ari cyo cyose. Cyakoze nk'ishyaka FDI, ikintu tugamije cyane ntabwo ari mu mpanire cyangwa ngo bumvishe umuntu ngo umuhane wumve ko yumvise, ntabwo ari cyo ngiki ishyaka rigamije. Yego turabyumva ko abarokotse ibingibi, abatakarije abantu babo nabo byagizeho ingaruka bitandukanye, barifuza ko ubwo butabera bubaho. Ariko nk'ishyaka twifuza yuko habaho ubutabera ariko bunubaka abantu. Ntabwo icyangombwa ari ukubona abo bantu bose bakoze ubwo bwicanyi ko bagiye kuborera mu munyururu, ariko icya mbere ni ukubona ukuri.
kandi ukuri kukemerwa na bose, nabo babikoze nabo bakemera ibyaha bakoze. Noneho nk'abanyarwanda twebwe tukishakamo uburyo bwo guhana ariko buhanura, bugatuma twongera kubana hagati yacu. Nicyo kintu cya mbere twimirije imbere, nuko mu gifaransa hari ibyo bita justice transitionnelle, yo kugira ngo umuryango nyarwanda wabayemo ari amahano wongere uba umuryango abantu babane bizerana. Ibyo rero iyo umuntu ari gukora ubutabera nyuma y'ubwicanyi ndengakamere nka jenoside yakorewe abahutu, biba bibaye n'igihe cyiza cyo cyiza, bwo murabyumva icyo nshaka kuvuga, kiba ari igihe cyo kugerageza kubaka abantu, kubaka umuntu, umunyarwanda ukamwubaka umuha izindi ndangagaciro, umwereka ubwiza bumurimo, kugira ngo twese tujye mbere, twongere twubake umuryango uhamye, ukomeye, kandi abantu bafashanya bagafatanya mu bibazo bahura nabyo ibyo ari byo byose. Ntatinze rero nahinira aha ngaha, nongera kuvuga mu izina ry'ishyaka no mu izina ry'abarwanashyaka bose n'abadukunda, ni uko twunamiye inzirakarengane, kandi ko igihe cyose tuzakomeza guharanira yuko ubutabera, ukuri kugaragara, kandi iyi jenoside yakorewe abahutu ikemerwa, byaba uyu munsi byaba ejo, nta na rimwe tuzagira ihwemo ryo kubivuga, kandi nta kintu gisumbye kurwanira ukuri. Donc ntazagire ubabwira ati hari igisumbye ibyo ngibyo, oya, umunsi ku wundi twese dushyire hamwe kugera igihe iyi jenoside yakorewe abahutu abantu bose, ibihugu byose ku isi biyemera, kandi bigafasha abantu kubona ubutabera. Murakoze cyane. Murakoze, reka mbashimire. Urakoze Placide Kayumba, urakoze Fidel Kabera, urakoze nawe Eugene Nsanzimana na Gloria Wishema Nsengiyumva na Marie José Ufitamahoro. Ndabashimiye ko mwabonetse kugira ngo twongere tugaruke kuri iki kibazo cya jenoside yakorewe abahutu. Ngaho rero dusezeranye ko aho abagabo basezeraniwe niho bahurira, naho ubutaha. Naho ubutaha. Urakoze Gaspard.